nongeye kubasuhuza inshuti za Isezerano TV. Haleluya, mumeze neza? Kanizere ko Yesu abarinze neza kandi mumeze neza. Rero uyu munsi dufite umukozi w'Imana ugiye kuza kugira icyo avugira hano ku Isezerano TV. Ndagira rero ngo wowe ukurikira Isezerano TV, ndagira ngo ntugende udakoze like, udakoze subscribe, kuko tubazanira amakuru meza y'ijuru. Twebwe niyo twabonye ko tugomba kubaha amakuru meza y'ijuru, niyo tugomba kubazanira. Niyo mpamvu channel yacu yitwa Isezerano TV. Haleluya. Muri iyi minsi rero tugiye kubaha ibiganiro bifite ikintu bivuze. Uyu munsi tugiye kwakira umukozi w'Imana, ni umwana w'umukobwa Imana iri guhagurutsa mu buryo budasanzwe. Afite ijambo rwose uri kumva kuko ari ijambo rifatika. Hari aho Imana iri kumukura, hari n'aho Imana iri kumugeza. Rero reka tumwakire, yitwa nako reka tubireke araza kubibwira. Karibu, turakwakiriye ku Isezerano TV. Murakoze kunyakira. Amazina yanjye nitwa Ineza Angelique. Nkuko nabibabwiye, amazina yanjye nitwa Ineza Angelique. Nkaba ngiye kubagezaho ijambo ry'Imana riri ku mutima wanjye. Karibu Angelique, ngaho ibwira bari gukurikira Isezerano TV, ngaho ganira n'abakurikiye Isezerano TV. Haleluya. Karibu. Murakoze cyane. Ni iby'igiciro cyinshi kuba munyakiriye. Imana ibahe umugisha. Hanyuma reka tubanze dusenge Imana mbere y'uko ngira ijambo mbabwira. Turagushimye Uwiteka, tugushimye kubw'urukundo dukunda, tugushimye kubw'ineza yawe watugiriye. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Aya masaha turi imbere yawe, duciye bugufi munsi y'ibirenge byawe. Turakwinginze cyane, manukira kubana natwe, utugirire neza. Tugiye kumva ijambo ryawe. Reka ijambo turi bwumve, ibyo tugiye kuvugira ahangaha, ntibice mu gutwi ngo bihinguke mu kundi, ahubwo bishinga imizi mu mitima yacu. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Kandi nanjye ugiye kuvuga, nkoze ikara ry'urugarama ku munwa. Mana, mvuge mvugishijwe nawe, ntaba ari njyewe. Izina ryawe ari ryo. Urakoze giti cy'ingangamarumbo. Bisabye nizeye mu izina rya Yesu. Amen. Amena. Tugiye kwiga ijambo ry'Imana. Tugiye kwiga ijambo rivuga ku gakiza. Tugiye kwiga agakiza icyo ari cyo mu muntu, uko umuntu akwiye gufata agakiza Imana yamuhaye. Tugiye gusoma muri Yesaya igice cya 55, umurongo wa mbere, niho tugiye guhera. Ariko umutwe w'amagambo uravuga ngo agakiza k'ubuntu gaturuka ku Mana. Yemwe abafite inyota nimuze ku mazi, kandi n'udafite ifeza nawe naze. Nimuze mugure murye, nimuze mugure vino n'amata mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi. Ni iki gituma mutanga ifeza mukagura ibitari ibyo kurya nyakuri? Ni iki gituma mukorera ibidahaza? Mugire umwete wo kunyumvira, mubone kurya ibyiza, ubugingo bwanyu bukishimira umubyibuho. Mutege amatwi muze aho ndi, munyumve, ubugingo bwanyu bubone kubaho. Nanjye nzasezerana namwe isezerano rihoraho, ari ryo mbabazi zidahwema Dawidi yasezeranyijwe. Dore mutanzeho umugabo wo guhamiriza amahanga, akaba umwami w'amoko n'umugaba wayo. Dore azahamagara ishyanga utazi, kandi n'iryari ritakuzi rizakwirukiraho
kubw'Uwiteka Imana yawe, kubw'Uwera wa Isiraheli, kuko azaba aguhaye icyubahiro. Nimushake Uwiteka bigishoboka kabonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Umunyabyaha nareke ingeso ze, ukiranirwa areke ibyo yibwira, agarukire Uwiteka, nawe aramugirira ibambe. Agarukire Imana yacu, kuko izamubabarira rwose pe. Erega ibyo mwibwira sibyo mwibwira, kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye, niko akanwa kavuga, niko Uwiteka avuga. Kuko ijuru risumba isi, niko inzira zanjye zisumba izanyu, n'ibyo nibwira bisumba ibyo mwibwira. Amena. Hano ijambo ry'Uwiteka Imana riravuga ngo agakiza k'ubuntu gaturuka ku Mana. Ese muri wowe wumva umeze ute? Ese agakiza Uwiteka Imana yaguhaye ugafasha ute? Ese Uwiteka Imana ntiyaguhaye agakiza ukaba waragapfushije ubusa? Ariko ngo agakiza k'Uwiteka gaturuka ku Mana. Ngo yemwe abarushye n'abaremerewe, ngo nimuze ku mazi, kandi n'udafite ifeza nawe naze. Amen. Hanyuma ngo umwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kabiri, kugira ngo buri umwe wese yigerereyo. Mbere ntabwo wabashaga kugera ku gicaniro, mbere ntiwabashaga kugera ahera hayo, ariko kubw'agakiza Yesu yazanye mu isi, yarakaduhaye kugira ngo twese twigerereyo. Arangije aravuga ngo nimushake Uwiteka bigishoboka kabonwa, ngo nimumwambaze akiri bugufi. Umunyabyaha nareke ingeso ze zose, ukiranirwa nawe areke ibyo yibwira, agarukire Uwiteka kubw'agakiza ke yamuhaye. Nukora ibyaha ukajya mu byawe, ukajya mu bidafite umumaro, Uwiteka Imana ntabwo azakureba neza kubw'agakiza yaguhaye. Agakiza yaguhaye uzaba ugapfushije ubusa. Amen. Haleluya. Imana yo mu ijuru itugire neza, kandi itwambike imbaraga muri iyi minsi. Itugire neza, twongere tugarukire Uwiteka Imana, kuko natwe azatugirira neza. Umuririmbyi yaravuze ngo nshuti dukunde gusenga, ngo ni intwaro nziza ikwiriye umukristo, ngo ijye imufasha mu ntambara zose agiye kurwana, kuko turwana n'abatware b'umwijima. Niba ufite agakiza muri wowe, uzahura na byinshi biguca intege, uzahura na byinshi bikubuza amahoro muri wowe, uzahura na byinshi bikubuza agakiza kawe kakangirika. Ariko nukunda gusenga, intwaro yawe ukayifata neza nk'uko Uwiteka Imana yayiguhaye, icyo gihe agakiza kawe kazaramba. Amen. Imana yo mu ijuru itugire neza. Benshi twirukiye amasezerano, benshi ibyo Imana yatubwiye ntabwo twabihagazeho, ahubwo turi kwirukira ibitagira umumaro. Umuntu umwe niwe Imana yabwiye, hari umusore, reka mbahe agatekerezo kamwe. Hari umusore yari mwiza cyane, arangije abwira Imana, arapfukama arasenga, abwira Imana ngo Mana wampaye kuba mwiza, ariko nta mafaranga wampaye, nta n'umugore wigeze umpa. Imana irangije iramubwira ngo genda mu nzu yanjye unsabe. Umusore arangije aragenda ayisaba gutyo. Imana irangije iramubwira ngo Amen. Haleluya. Reka agatekerezo nkabahe neza. Imana yo mu ijuru tugire neza. Hari umusore umwe yari mwiza cyane, ariko Imana ntiyamuha amafaranga n'umugore. Arangije agenda mu nzira, aravuga ngo ngiye kubaza Imana impamvu yangize mwiza, ikanyima umugore, ikanyima n'amafaranga. Arangije aragenda ahura n'umukobwa mwiza, aramubwira se uri kujya hehe? Ngati ngiye kubaza Imana impamvu yampaye kuba mwiza, ikanyima umugore n'amafaranga. Ati nanjye ngo ugende uyimbarize icyatumye ingira mwiza ikanyima umugabo.
amen. Hanyuma arangije aragenda agera ku giti kiri hejuru y'amazi cyumye. Igiti kirangije kiramubaza, se ugiye hehe? Igiti arangije aramubwira ngo ngiye kubaza Imana impamvu yangize mwiza ikanyima amafaranga n'umugore. Igiti nacyo kiramubwira ngo ugende umbarize Imana impamvu yanteye hejuru y'amazi hanyuma nkuma sintoye nk'ibindi biti byose. Amen. Arangije aragenda, ageze mu ishyamba ahura n'intare, iramubaza, se ugiye hehe? Aravuga ngo ngiye kubaza Imana impamvu yangize gutya na gutya, inyima amafaranga, inyima n'umugore mwiza. Amen. Hanyuma intare iramubwira ngo nanjye ugende uyimbarize impamvu yantuje mu ishyamba ikanyima ibyo kurya. Umusore aragenda, ageze ku Mana arayibaza, arayibwira ngo hari ibibazo byangiye kugutura. Imana iramubwira ngo banze ibyawe mbere y'uko umbwira iby'abandi. Amen. Irangije iramubwira ngo, arayibwira ngo ni ukubera iki wangize mwiza ukanyima amafaranga n'umugore. Irangije iramubwira ngo ngaho mbwira n'iby'abandi. Ababwira uko n'ibindi byose byamutumye. Irangije iramubwira ngo genda, umukobwa wa mbere uzahura nawe mwiza ukamubona ukamwishimira, uzagende mubane. Amen. Arangije aragaruka ahura na wa mukobwa, aramubaza, se Imana yakubwiye ngo iki? Ati ngo umukobwa mwiza nzahura nawe, umugabo mwiza ngo azahura nawe wazamubwire ngo babane. Umukobwa aramubwira, se ko ari wowe mwiza nabonye, waretse tukabana? Umusore ati reka mfite ubutumwa bw'igiti. Aragenda, ageze kuri cya giti arakibwira ngo Imana yambwiye ngo impamvu wumye ni uko munsi yawe hari amabuye y'agaciro, uzashaka umuntu ayacukure, hanyuma namara kuyakuramo uzatoha umere nk'ibindi biti byose. Igiti kiramubwira, se ko ari wowe mbonye, wakuyemo amabuye ukagenda ugatunganirwa, nanjye nkatoha nkamera nk'ibindi biti byose. Arangije ngo reka mfite ubutumwa bw'intare. Intare nayo ayigezeho ayibwira uko Imana yamubwiye, abwira ngo umuntu wa mbere w'ikigoryi ngo uzahura nawe uzamurya. Intare iramubwira ngo nose ngo ubushize waragiye urancika, noneho ubu ngubu ntiwancika. Irangije iramufata iramurya. Hanyuma natwe muri iki gihe turimo guhunga ibyo Imana yaduhaye, tukajya tukirukira ibitagira umumaro, tugahura n'amasezerano yacu, twarangiza tugafata ibitari ibyacu. Ese ni igiki kidukereje? Ese ni igiki gitumye dutinda tugahanga gufata ibyo Imana yaduhaye? Imana yo mu ijuru itugirire neza, mureke tugire agakiza muri twebwe, twubahe Uwiteka, twongere tuyishakane umwete, kuko izi ibyiza izatugirira ko atari ibibi ahubwo ni ibyiza. Imana yo mu ijuru itugire neza, reka ibyo Imana yatubwiye tubisengere. Ntabwo ari uko twabuze gusenga, ahubwo ni uko twakerejwe n'ibitagira umumaro, nibyo byatumye tudakurikiza agakiza k'Uwiteka. Imana yo mu ijuru itugire neza kandi duhe umugisha. Murakoze. Amen. So rero Angelique urakoze, duhaye ikiganiro cyiza ku Isezerano TV. Utubwiye umusore w'ikigoryi, twamwita ikigoryi ko yarafite ubwiza, Imana yaramuremanye ubwiza ariko ntiyagira ubwenge. Aravuga ati reka njye gushaka umugore. Arangije njye kubaza Imana iramubwira ati umukobwa mwiza uri bubone niwe uraba ari umugore wawe. Irangije irongera amubwira ati kandi kiriya giti nacyo kibwire ngo icyakubuje gukura kandi uri hejuru y'amazi nta kindi ni zahabu. Nimba nabyumvishe neza, itabye munsi yacyo. Arangiza reka njyane ubutumwa bw'intare. Ubwo nyine yari yabaye ikigoryi, intare yagombaga kumurya tayari.
rero Angelique aduhaye amagambo meza, Imana iguha umugisha. Atubwiye ku ijambo ryitwa agakiza. Nyine abivuze neza, yabisobanuye, yavuze ngo hari abantu bari kureka agakiza barangiza bakirukira ibidafite iki umumaro, bagasiga ibisubizo hano bakajya gufata ibindi, ariko ibisubizo bagiye gufata atari iki, nyamara atari ibisubizo nyabyo, ahubwo bari kugenda kuba nk'uriya musore wirukiye kubwira intare, ariko intare itegereje kugira gute, itegereje kumurya. Rero Imana imuha umugisha Angelique, uri umukozi w'Imana mwiza, uravugira Imana neza. N'ubutaha ni karibu ku Isezerano TV. Haleluya. Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Bye, ngaho turagusezeye. Imana iguha umugisha. Rero inshuti za Isezerano TV, tunejejwe cyane nuko tugiye kujya tubagezaho ibiganiro byiza cyane. Rero twebwe nta makuru y'isi tuzazana, nta makuru yo muri Kongo tuzazana, nta makuru y'intambara tuzazana. Twebwe amakuru tuvuga hano ni amakuru y'ijoro. Rero amakuru y'ijoro yose mukeneye tuzajya tuyababwira. Icyo dukeneye ni kimwe gusa, kora subscribe, nurangiza ukore share, ibisigaye Yesu aduhana umugisha. Amen.